Hariya. Hareruya, ngewe nitwa Nyiransabiyumva Rasheli, mwanuruka ku itorero rya Rukoro, nkaba ngiye kubabwira isomo ry'ibyahishuwe igice cya mbere. Haravuga ngo: "Ibyahishuwe na Yohana, ibyahishuwe na Yesu Kirisito, iby'Imana yamuhereye kugira ngo yereke imbata z'ibikwiriye kuzabaho vuba, agatuma marayika nawe akabimenyesha imbata Yohana, uhamya ibyo byose ari ijambo ry'Imana no guhamya kwa Yesu Kirisito, agusoma amagambo y'ubuhanuzi, hahirwa n'abumva kwitana ibyanditswe muri bwo, kuko igihe kiri bugufi." Ubutumwa bw'amatoraniro yo mu Asiya. Yohana ndandikiye mwebwe amateraniro yo mu Asiya, ubuntu bube muri mwe n'amahoro biva ku Mana iriho, yahozeho kandi izahoraho, biva no ku myuka irindwi iri imbere y'intebe yayo, no kuri Yesu Kirisito, niwe mugabo w'ubwami ukiranuka, ni imfura yo kuzuka, utwara abami bo mu isi, udukunda kandi watoje ibyaha byacu amaraso ye, akaduhindura abami n'abatambyi b'Imana ye na Se. Icyubahiro n'ubutware b'iby'Imana yacu iteka ryose. Amen. Dore arazana n'ibicu, kandi amaso yose azamureba, ndetse n'abamucumise nabo bazamubona, amaboko yo mu isi azamurogera none. Amen. Ndi Alufa na Omega, itangiriro n'iherezo, ni Uwiteka Imana ivuga, iriho, yahozeho kandi izahoraho, ari ishobora byose. Yesu abonekera hano ari Patimu, amategeko kwandika ibyo abonye no kubyohereza amatorero arindwi. Njye Yohana mwene siko musangiye amakuba n'ubwami no kwihangana biri muri Yesu Kirisito. Ku munsi Umwami wacu nari ndi mu mwuka, nyuma yanjye numva ijwi rirenga.